Uyu munsi katurebera hamwe urutonde rw'amazina y'abana b'abakobwa, amazina atatu ajyanye, ariko noneho amazina atangizwa na B cyangwa se amazina ajyanishijwe na B cyangwa se B. Ku mwanya wa 20 dufite amazina Iganze Bovi Balila. Iganze ni izina ry'Ikinyarwanda, Bovi ni izina ry'abakobwa rishobora no guhabwa abahungu, rikomoka mu Buhinde, rikaba risobanuye umunyamahirwe, naho Barira ni izina ry'abakobwa rikomoka mu Barabu, rikaba risobanuye unejeje. Iganze Bovi Barira. Ku mwanya wa 19 turahabona amazina Inyange Bayena Briella. Inyange ni izina ry'Ikinyarwanda, Bayena ni izina ry'abakobwa rikomoka muri Scotland, ryanakomoka mu Bugiriki ku izina Bayene, rikaba risobanuye umwiza cyangwa se utunganye, naho Briella ni izina ry'abakobwa rikomoka mu Baheburayo, ryanakomoka mu Gifaransa, rikaba risobanuye ngo Imana ni umunyembaraga wanjye. Inyange Bayena Briella. Kadukomereze ku mwanya wa 18 aho tubona amazina Uje Neza Buvi Brisa. Uje Neza ni izina ry'Ikinyarwanda, Buvi ni izina ry'abakobwa rikomoka mu Buhinde mu Bakristu, rikaba risobanuye ijuru, naho Brisa ni izina ry'abakobwa rikomoka mu Bwongereza, rikaba risobanuye ibyishimo birenze cyangwa se umunezero. Uje Neza Buvi Brisa. Ku mwanya wa 7 dufite amazina Nezerwa Besi Buena. Nezerwa ni izina ry'Ikinyarwanda, Besi ni izina ry'abakobwa rikomoka mu Baheburayo, rikaba risobanuye ngo Uwiteka niwe ndahiro yanjye, naho Buena ni izina ry'abakobwa rikomoka muri Esipanye, rikaba risobanuye ibyiza. Nezerwa Besi Buena. Ku mwanya wa 16 dufite amazina Cunda Amata Barka. Cunda ni izina ry'Ikinyarwanda, Amata ni izina ry'Ikinyarwanda, Barka ni izina ry'abakobwa rikomoka muri Afurika ku izina Barke, rikaba risobanuye imigisha myinshi. Cunda Amata Barka. Kadukomereze ku mwanya wa 15 aho tubona amazina Atete Bisha Biara. Atete ni izina ry'Ikinyarwanda, Bisha ni izina ry'abakobwa ryanahabwa abahungu, rikomoka mu Baheburayo, rikaba risobanuye impano ya papa wanjye cyangwa se impano ya data, naho Biara ni izina ry'abakobwa rikomoka mu Buholandi, rikaba risobanuye uwavukiye ahera. Atete Bisha Biara. Ku mwanya wa 14 dufite amazina Utuje Bri Bronte. Utuje ni izina ry'Ikinyarwanda, Bri ni izina ry'abakobwa rikomoka muri Irelandi, rikaba risobanuye umunyembaraga, naho Bronte ni izina ry'abakobwa rikomoka mu Bugiriki, rikaba risobanuye impano. Utuje Bri Bronte. Ku mwanya wa 13 turahabona amazina Ashimwe Bena Beira. Ashimwe ni izina ry'Ikinyarwanda, Bena ni izina ry'abakobwa rikomoka mu Budage, rikaba risobanuye intwari cyangwa se ufite umutima ukomeye, naho Beira ni izina ry'abakobwa rikomoka muri Esipanye, ryanakomoka mu Bayahudi, rikaba risobanuye umwiza cyangwa se utunganye. Ashimwe Bena Beira. Ku mwanya wa 12 turahabona amazina Mizero Brite Buena. Mizero ni izina ry'Ikinyarwanda, Brite ni izina ry'abakobwa rikomoka mu Bugiriki, rikaba risobanuye unezerewe, naho Buena ni izina ry'abakobwa rikomoka muri Esipanye, rikaba risobanuye ibyiza. Mizero Brite Buena. Ku mwanya wa 11 turabona amazina Gashami Buvi Brena. Gashami ni izina ry'Ikinyarwanda, Buvi ni izina ry'abakobwa rikomoka mu Buhinde mu Bakristu, rikaba risobanuye ijuru, naho Brena ni izina ry'abakobwa rikomoka muri Irelandi, rikaba risobanuye igikomangomakazi. Gashami Buvi Brena. Kadukomereze ku mwanya wa 10 aho tubona amazina Neza Bowi Badika. Neza ni izina ry'Ikinyarwanda, Bowi ni izina ry'abakobwa rishobora no guhabwa abahungu, rikomoka muri Irelandi, rikaba risobanuye umutsinzi, naho Badika ni izina ry'abakobwa rikomoka mu Buhinde, rikaba risobanuye ubumenyi cyangwa se ubwenge. Neza Bowi Badika. Ku mwanya wa 9 dufite amazina Isaro Bowe Barisa. Isaro ni izina ry'Ikinyarwanda. Bowe ni izina ry'abakobwa rishobora no guhabwa abahungu, rikomoka mu Gifaransa, ryanakomoka muri Norvège, rikaba risobanuye umwiza, ryanasobanura kubaho. Barisa ni izina ry'abakobwa rikomoka muri Turukiya ku izina Baris, rikaba risobanuye umunyamahoro. Isaro Bowe Barisa. Ku mwanya wa munani turabona amazina Juru Brina Beyana. Juru ni izina ry'Ikinyarwanda, Brina ni izina ry'abakobwa, rikomoka muri Irelandi, rikaba risobanuye uw'imico myiza, naho Beyana ni izina ry'abakobwa rikomoka mu Cyongereza, rikaba risobanuye umukobwa ukomeye. Juru Brina Beyana. Ku mwanya wa karindwi turabona amazina Aganze Bea Belivia. Aganze ni izina ry'Ikinyarwanda, Bea ni izina ry'abakobwa, rikomoka muri Amerika, rikaba risobanuye uw'umugisha, naho Belivia ni izina ry'abakobwa rikomoka mu Gifaransa, ryanakomoka muri Espagne, rikaba risobanuye umukobwa mwiza. Aganze Bea Belivia. Ku mwanya wa gatandatu turabona amazina Mucyo Bovi Bevana. Mucyo ni izina ry'Ikinyarwanda, Bovi ni izina ry'abakobwa rishobora no guhabwa abahungu, rikomoka mu Buhinde mu Bakristu, rikaba risobanuye umunyamahirwe, naho Bevana ni izina ry'abakobwa rikomoka mu Bwongereza, ryanakomoka muri Espagne, rikaba risobanuye umukobwa w'Imana y'imbabazi. Mucyo Bovi Bevana. Dukomereje ku mwanya wa gatanu aho tubona amazina Aduhire Bina Bianca. Aduhire ni izina ry'Ikinyarwanda, Bina ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Balatini, ryanakomoka mu Budage, rishobora no gukomoka mu Bugiriki, rikaba risobanuye umunyabwenge, naho Bianca ni izina ry'abakobwa rikomoka muri Espagne, ryakomoka no mu Gifaransa, rikaba risobanuye gutungana cyangwa se kwera. Aduhire Bina Bianca. Ku mwanya wa kane dufite amazina Gwiza Baha Beyiri. Gwiza ni izina ry'Ikinyarwanda, Baha ni izina ry'abakobwa rishobora no guhabwa abahungu, rikomoka muri Espagne, ryanakomoka mu Baheburayo, rishobora no gukomoka mu Barabu, rikaba risobanuye ubwiza, naho Beyiri ni izina ry'abakobwa ryanahabwa abahungu, rikomoka mu Cyongereza, ryanakomoka mu Gifaransa, rikaba risobanuye gushikama. Gwiza Baha Beyiri. Dukomereje ku mwanya wa gatatu turabona amazina Kundwa Bwiza Bavani. Kundwa ni izina ry'Ikinyarwanda, Bwiza ni izina ry'Ikinyarwanda, Bavani ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Buhinde, rikaba risobanuye utanga ubuzima. Kundwa Bwiza Bavani. Ku mwanya wa kabiri turabona amazina Mpano Beni Brisa. Mpano ni izina ry'Ikinyarwanda, Beni ni izina ry'abakobwa rishobora no guhabwa abahungu, rikomoka mu Balatini, rikaba risobanuye uw'umugisha. Brisa ni izina ry'abakobwa rikomoka mu Bwongereza, rikaba risobanuye umunezero urenze cyangwa se ibyishimo birenze. Mpano Beni Brisa. Ku mwanya wa mbere, ari naho dusoreje urutonde rwacu, dufite amazina Mwiza Bisha Brita. Mwiza ni izina ry'Ikinyarwanda, Bisha ni izina ry'abakobwa rishobora no guhabwa abahungu, rikomoka mu Baheburayo, rikaba risobanuye impano ya data, naho Brita ni izina ry'abakobwa rikomoka muri Espagne, ryanakomoka mu Bakristu, rikaba risobanuye umunyembaraga cyangwa se ushoboye. Mwiza Bisha Brita. Wakoze cyane kubana natwe, ntuzacikwe na video ikurikira.